Nitwa Angelo Amarungabo aba naje hano mushyira nturutse mu Bwongereza. Umushyikirano ngenda wumva ni gushyikira turaje nyine twaje hano turegerana ariko kwe abantu bakegerana banarebana begeranye kugira ngo bahinduranye ibitekerezo bakubakana bakareba ibyo bagezeho icyo unkeneyeho n'icyo ukeneyeho. Bikaba mbona byanjye byashimishe nk'umuntu ubanze cyane cyane ko ari igihe tuba tumaze imyaka ibiri itatu irenga tutagera hano bikanshije kubona abantu bose beza bakeye baza guhinduranya ibitekerezo tukubakana twegeranya n'urukundo tugasuhuzanya. Umushyikirano urangiye njye numva ntegereje ko urumva ari mu kintu cyose gikorwa kigira steps kinyuramo numva abahaweho step yo kuvuga ikintu gutekereza ikintu hakazo step yo guhura nk'uko twahuye tukaganira icyakozwe neza kikagoma kigakorwa kikarushaho kuba cyiza icyatakozwe ngo kikabonerwa ku buryo cyakosoga cyangwa cyakorwa n'utabashe kugera no ukamubwira uyakamubwira tukababera u Rwanda rukamera nk'aho rwahabaye rwose.